Rero hano ni mu rugo kwa Marina, ni mu rugo rw'umukobwa bita Marina Debora. Rero nta kindi, tugiye kwinjira mu rugo iwe cyangwa se mu rugo iwabo kugira ngo tumenye byinshi bigiye bitandukanye, ejo n'ejo bundi hatazagira umuntu. Rero ku bijyanye n'ibiri kuvugwa kuri Marina, abenshi bari kuvuga Marina agiye muri Nigeria mu buryo bwo kurwara, arwaye malariya. Abandi nabo Marina agiye kwiyongeresha ikibuno. Ako se kuki muvuga ibintu mutazi? Rero ndagira ngo tubahe ukuri: Marina ni uwa hano i Rwamagana, hano mu rugo, hano Buswayirini. Urumva, Marina ni uwa hano ahantu hano kuri ADEPR ahitwa mu Rwiku, ni hafi aho ngaho, turaturanye Marina. Rero ibi ngibi abantu bari guhora bavuga, bazuzura, bari kwishakira views. Mureke tubahe ukuri kwa Marina kuzima. Abandi rwose bari kubabwira ibitandukanye mu bihorere. Turakwakiye. Marina gusa icyo nzi ko ni uko iwabo batuye mu karere ka Rwamagana, ni hafi aha, turegeranye, turamuzi. Mama bacuruzana mu isoko. Turamuzi. Ubwo rero urwego bavugamo yari agezemo rwo kwigabanyisha no kugira gute, ndibaza ariko umuntu abaho akamera neza, yarangiza agatekereza kwikora ibyo, sinzi. Ubwo se byaba ari ukuri? Oya, mureke tubahe ukuri yo kuzima. Marina ntabwo yigeze ajya kwiga, ajya kwiyongeresha ikibuno, nta nubwo bibaho. Marina yararwaye, arwara indwara atazi iramuzengereza, agera habi. Ubu ngubu ari ni muri Nigeria. Rwose mutajyanwa ni amakuru y'ibihuha. Aya makuru tubabwiye tuyahagazeho n'amaguru abiri. Twasuye mama we. Usibye ko nukora subscribe, ejo ikiganiro turashyiraho, turabaha ukuri. Turi kumwe na mama we ari kubaha ukuri. Ubwo rero icyo abantu maze kubabonera ni kimwe: mwumva amakuru hano kuri YouTube, mukumva ko nyine ibintu byacitse. Ariko se wumvishe runaka avuze ibibusanyije, wumvishe runaka avuze ibibusanyije, ese aho ngaho nta nubwo bikangamo, nta nubwo ugira ubwoba? Iyi channel turashaka kuzatubaha ibintu bya original, amakuru twigereye twakuye kuri terrain, apana ibintu by'imbusane. Mbese mama da, abantu barimo baravuga ngo Marina agiye kwiyongeresha ikibuno, wabavuga yiki? Njye numva ari views bashaka pe. Ni views bashaka. Noneho uriya ngo ni Jihadi, Jihadi arimo aravuga ngo Marina ngo yagiye muri Nigeria ngo mu buryo bwo kurwara akaremba, yari yiyongesheje ikibuno. Ahubwo wenda buriya yaranatembereye. Nyine buriya ntabwo abantu babyumva. Marina yararwaye, indwara ye barayibura. Bamaze kubura indwara ye, bamujyana ku urabizi n'abantu bafite amafaranga cyane cyane, dore ni n'umusitari. Bahise bamujyana muri Nigeria, ubu ngubu ni yari. Ariko mama we yatubwiye yuko ari koroherwa, nta kibazo, umwana ari koroherwa, nta kibazo. Ubwo rero bano bari kubaha amakuru ya pirate, nimuyumve, ayo ni amakuru y'ibihuha pe. Niko bimeze. Ubwo rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, hano rero tubasobanurire kuri izi za YouTube, kuri iyi showbiz cyangwa se kuri izi za interinete. Ujya kumva bishe umuntu ngo yapfuye, ukabona bamushyizeho iriya ngo niba ari RIP cyangwa niba ari RIP, ngo ruhukira mu mahoro, ukagira ngo yapfuye. Ndetse mu basitari bose baba ibyo barabibakoze: hari Nyakiso, hari Ndimbati, hari Papa Sava, hari Nuza Kabwenge, hari uriya bita Gasikiri, we bamukoreye we n'isanduku ngo yapfuye. Ndagira ngo mbabwire ngo ibintu baba bakora ntabwo ari byo, ahubwo bo babishakira views. Mbese umuntu arapfa, ejo kongera gukora ikiganiro bibaho? Kongera akagaragara. N'abandi mbati sinzi n'aba Claude bavuze ngo bapfuye, nyuma tubona bashyizeho ibiganiro. Ntibagapfe kwishinga ibintu batahagaze. Yokoza wenda mwaba ari abakora prank bari gupfa, hari uzakora prank agahita apfa. Agahita apfa koko. Areka gushaka amafaranga. Mureke mbabwire inshuti zacu, aya mafaranga azadukoraho pe, ni ukuri. Aho umuntu yifashe akavuga ngo yapfuye atapfuye. Mba atari ikibazo. Ariko baba bakina ibintu bishobora kubaho nanone burya. Sinzi. Ubwo rero abadukurikiranye, hano ni channel bita Aho Bibera TV, mukore subscribe kugira ngo ejo tuzabagezeho ikiganiro kirambuye na mama wa Marina.